bring more fuel for your fires. Fuel, amavuta meze nga essence. Nakuza nindi essence kumi miro ya uhora yak. More fuel for your hell. Could ever supply. Yewe, rekano nongende mungikore zi wimiza tumumuriro anyu tazima hano. Sasa ichatu zundi angiche iru. Abate kwe ni banda tanje kabiri. Ya cinema service, a unit of Perennials Entertainment Inc. Oromf. Ya abate kwe neza chane, abate kwe rimu na abate kwe kabiri. Nuko tuitanje iru. Fun and happiness, barate kwe neza chane. Iyo abakuwa barategwera rusankara nawe yakakoze iki yakakwatamu Burundi yakwazemo yagafashemo filime niyo yahiswe mutu niyo nitumye kubaha Tom Young Love Fund nabateguye Fun and Happiness Film yabaye producer abona abashema gafaranga kumbi dore aho twagarutse ubushize umugambaze kwambura mugenzi w'ubuzima dore mirambo yaje yambura benshi ubuzima yabonye imbaraga uyu wazutse yaje gushaka iki